Muraho neza abakunzi bacu baradukurikira umunsi ku munsi. Iyi ni ya YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV. Aza tuje kuzo ikizami kiba kimaze gukorwa kugira ngo turusheho ko n'imyitozo ihagije kugira ngo nitugerwaho tuzatsinde ku manota hejuru kandi bitatugoye. Ese no kubera iki tuba tuje kusohora kino kizami kiba kimaze gukorwa? No kwibazo biragaruka. Wakusohora kino kizami kimwe kimaze gukorwa, wagerwa mu kizami cyawe ukabona ibibazo 9 biragarutse. Byo mwa kino kizami kimwe umaze gukosora ukabona ibibazo 10 biragarutse. Rero kugira ngo ujye mu kizami ukore rimwe udutsinde ikintu ubusabwa, no kubona kugira kino kizami kiba kimaze gukorwa. Kugira ngo ujye ukibonera ku gihe mbere yuko ureba ino video jyaho hasi hasa umukara ndetse go subscribe ukakanda. Iyo maze gukanda ikintu cyose nkizeho aba ari cyagufasha kwajya mu kizamu gakora rimwe ugahita utsinda, ujye urahita ukibonera ku gihe. Cyaba kino kizame kiba kimaze gukorwa ari icya mbere, yaba aya masomo ngenda bashyiriraho agenda bafasha kumva neza bino bibazo biba byabajijwe, byaba bira bibazo nkunda gupostinga biri gukunda kuza mu kizame. Rero kanda subscribe kugira ngo ibyo byose njya shyiraho ujye uhita ubibonera ku gihe kandi bitakugoye. Ushaka kode twandikire cyangwa uduhamagare ni kuri 0789351626 utubwira akarere ushaka, itariki ushaka n'isaha ushaka, tugufashe kubona kode mu gihe gitoya aho waba rose mu gihugu, tugufashe kubona n'imyitozo ihagije kugira ngo nugerwaho uzakore rimwe uhite utsinda. Ukeneye kwiga uri kure bitakunda ngo uze twigane mu shuri, cyangwa uri hafi ariko bite nakazi ukora bitakunda ngo uze twigane mu shuri, turakwigisha mu buryo bwa online aho duha amasaha ubona aboneka ku munsi. Iyo ageze turaboneka, tuba dufite amasomo ateguye neza, imyitozo myinshi tugendeye kwa bino bibazo bikunda kuza, twakwigisha ukazakora rimwe ugahita utsinda. Yo mutwandike cyangwa muduhamagare ni kuri 0789351626 tubigufashemo. Ukeneye kwiga mudasobwa ukoresha nimero, warigishije ukeneye ko tugugura umunsi umwe cyangwa ibiri ukoresha nimero. Ibyo byose tubigufashemo. Ndakeka ko wamaze gufata agapapuro, ndizera ko wamaze gufata agakaramu, ndizera ko wamaze gukanda subscribe hasi. Reka dutanye n'ikibazo cya mbere cyabajijwe uyu munsi. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo icyapa gisobanura iki? Ese kino cyapa urabona gifitiye ishusho? Ese ni uruziga? Ese ni mpande eshatu cyangwa ni mpande enye? Icyapa gifite ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru. Kino cyapa kikaba gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Kuri buri kibazo tuba dufite ibisubizo 4 ugahitamo kimwe cy'ukuri ukacyandika ku gapapuro. Ari ngo inkomane banyuramo bazengurutse. Bega ngo bireme guhindukira. Se ngo nzira y'icyerekezo kimwe imbere mu gihe kuri byo kugira ngo birabujwe guhindukira. Kino cyapa gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cyukuru amaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hano iso cyukuri nta kindi ni a inkomane banyuramo bazengurutse. Iyo ukibonye ugiye kugera ahantu hari inkomane banyuramo bazengurutse, nibyo mwebwe mwita mu ndimi z'amahanga kugeze kuri rompuwe. Kino cyapa kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda bitegeka. Murabizi tugira amoko 5 y'ibyapa byo ku mihanda: ibyapa biburira, ibyapa byo gutambuka mbere, ibyapa bibuza, ibyapa bitegeka n'ibyapa biranga. Kino kikaba gitegeka, ni icyapa cyose uzabona kimeze gutya uzamenye ko gitegeka. Bari ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru cyangwa se ibirango byera. Ikibazo cya kabiri kikabaza ngo kubyerekeye kwerekana ibinyabiziga no kumurika kwabyo ndetse no kwerekana ihindura ry'ibyerekezo byabyo. Birabujwe gukora andi matara cyangwa utugarurumuri uretse ibitegetswe ariko ntibireba amatara akurikira. Ubujijwe gukora amatara cyangwa utugarurumuri ngo bishyire ku kinyabiziga cyawe ariko ntibireba amatara akurikira. Ntibireba yahe matara? Hano ibisubizo 4 baduhaye, retamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku papuro. Ayirabanga amatara ndanga. Bega ngo amatara ari imbere mu modoka. Se ngo amatara ndanga burumbarare. Mu gihe kuri de bari kutubwira ngo ibisubizo byose nibyo, aribwo bwa mbere dukosora ikizame. Iyo bavuze ngo ibisubizo byose nibyo bashatse kwa ngo a ikaba ari iso cy'ukuri, b ikaba ari iso cy'ukuri ndetse na c ikaba ari igisubizo cya nyacyo. None hano urabona iso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo 4 baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni b. Amatara ari imbere mu modoka yo uba wayahindura uko ushaka. Hari imodoka ugeramo
ugasanga harimo ay'umutuku, hari iyo ugeramo ugasanga harimo ay'umuhondo, hari iyo ugeramo ugasanga harimo ay'icyatsi. Ari amatara ari imbere mu modoka yuba wayahindura uko ushaka bitewe n'ibyifuzo byawe. Ndizera ko waramaze gushyiramo B, ndizera ko waramaze kuyandika ku papuro. Utari wayihisemo ndizera ko nikiramuka kije mu kizamura urakora mu kanya urahita ugikora, ariko mbibutsa ko kode ziri kuboneka aho waba hose mu gihugu. Fata telefoni yawe utwandikire utubwire akarere ushaka gukoreramo, isaha ushaka, tugufashe kubona kode mu gihe gitoya. Ahasigaye tuguhe n'imyitozo iragufasha kwitegura neza kugira ngo nugerwaho uzakore rimwe uhite utsinda. Nujya ugira n'ikibazo ujye utubaza tukuzi kubera ko tuba twaragushakiye kode. Rero mutwandike cyangwa muduhamagare ni kuri 0789 356 26 tubafashe kubona kode mu gihe gitoya. Iyo nimero ushobora kuyikoresha ukeneye ko tukwigisha, bwaba mu buryo bwa online cyangwa se turi kumwe. Ukeneye ko tukwigisha computer, ukeneye ko tugugura, ibyo byose tubigufashamo. We twandike cyangwa uduhamagare kuri 0789 356 26 ugende ukore rimwe uhite utsinda. Ikibazo cya gatatu kikabaza ngo iminyururu n'ibindi byuma bifashisha bishobora kuvanwaho cyangwa binagana hatabariwemo ibimenyetso byerekana ibyerekezo bigomba gutungwa ku kinyabiziga ku buryo igihe byizunguza bitarenga impande zihera uburumbarare bw'ikinyabiziga, kandi ibyo byuma bifashisha ntibigomba gukururuka ku butaka. Ariko ibyo ntibibujijwe ku binyabiziga bikurikira. Ntabwo watwara ikinyabiziga cyawe ikinyabiziga gifite ibintu biri kugenda biri kwikurura mu muhanda. Ntabwo watwara ikinyabiziga cyawe ikinyabiziga mu mbavu zacyo harimo ibintu by'ibisanduku birabangamira imigendere isanzwe y'ibindi binyabiziga. Ariko ari kutubwira ngo ibyo ntibibujijwe ku binyabiziga bikurikira. Hari ibinyabiziga byo biba bibyemerewe. Ibihe binyabiziga? Hano ibisubizo bine baduhaye urahitamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. Ari ngo imashini zihinga, mbega ngo ibinyabiziga bitwaye ibintu bidashobora gufata inkongi. Seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Iyo bavuze ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri bashaka ngo A ikaba ari ikiso cy'ukuri imashini zihinga, ubwo na B ikaba ari ikiso cy'ukuri ibinyabiziga bitwaye ibintu bidashobora gufata inkongi. Aho ni kuri C. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Iyo bavuze ngo nta giso cy'ukuri kirimo ho baba bashaka kuvuga ngo A ikaba atari ikiso cy'ukuri, B ikaba atari ikiso cy'ukuri, ndetse na C ikaba atari ikiso cya nyacyo. Wowe hano urabona ikiso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko ikiso cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko ikiso cya nyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Ikiso cy'ukuri nta kindi ni A. Imashini zihinga zo ziba zibyemerewe. Ndakeka ko waramaze guhitamo A. Ndizera ko waramaze kuyandika ku papuro. Utari wahisemo ibibazo biragaruka, niyo mpamvu tuba tuje gukosora kino kizame kiba kimaze gukorwa. Kandi subscribe aho hasi kugira ngo ikintu cyose nziyo ujye urahita ukibonera ku gihe. Nugerwaho uzakore rimwe uhita utsinda. Murabizi niyo ntego yacu. Nkwibuza ko ugize ikibazo uri gukosora kino kizame uranyandikira cyangwa ukampamagara nkagusobanurira. Serivisi yo kugusobanurira iba ari ubuntu, nimero mba nazibahaye. Ikibazo cya kane kikabaza ngo ku binyabiziga cyangwa ibinyabiziga bikurana igice kirenga ku biziga ntigishobora kurenga ibipimo bikurikira. Ntigishobora kurenga ibihe bipimo? Ari ngo iby'inyuma metero 3, mbega ngo iby'imbere metero 2 n'ibice 70. Seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. A iby'inyuma akaba ari metero 3, na B iby'imbere akaba ari metero 2 n'ibice 70 akaba ari ibisubizo by'ukuri. Aho ni kuri C. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo, ubwo A ikaba atari ikiso cy'ukuri, B ikaba atari ikiso cy'ukuri, ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Hano urabona ikiso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ikiso cy'ukuri cyandike ku papuro kugira ngo uze kureba amanota turi buze kugira kuri 20. Ndakeka ko ikiso cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko ikiso cya nyacyo wamaze kucyandika ku papuro. Ikiso cy'ukuri nta kindi ni B. Iby'imbere aba ari metero 2 n'ibice 70. Hano bavuze ngo metero 2 n'ibice 70. Nujya mu kizamura akora mu kanya ukabona bavuze ngo metero 2 n'ibice 7. Ntibikugore, murabizi kuvuga ngo metero 2 n'ibice 70 no kuba metero 2 n'ibice 7 byose aba ari kimwe. Murabizi zeri iri inyuma y'akadomo nta kibivuze. Noneho iby'inyuma byo aba bigomba kuba ari metero 3 na santimetero 50. Ubwo hano niyo mpamvu bavuze ngo iby'inyuma ni metero 3 ntituyihitemo. Ariko nujya mu kizama ukabona bavuze ngo iby'inyuma metero 3 na santimetero 50 cyangwa akavuga ngo metero 3 n'ibice 50 uhita ugihitamo. Nicyo kiraba ari icyanyacyo, ndetse na B ihita igisubizo cya nyacyo. Cyangwa se kino kibazo bakongera kukibagihindura bakakiguha gutya bakavuga ngo B metero 2 na santimetero 70.
nabyo ntibikugore. Murabizi metero imwe bingana na santimetero 100. Ndakeka ko waramaze guhitamo B, ndizera ko waramaze kwandika agapapuro. Utari wahisemo ndiza ko n'icyamuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya gatanu kikabaza ngo iyo nta mategeko awugabanya by'umwihariko umuvuduko ntarengwa w'amapikipiki mu saha ni ukuvuga ngo iyo nta mategeko awugabanya ikintu bishatse kuvuga nta kintu kikubuza kugendera ku muvuduko wo hejuru, ese ipikipiki iba yagendera ku uwo muvuduko yamariyemo? Aravuga ngo kilometero 25 mu saha, mbega ngo kilometero 70, se ngo kilometero 40 mu saha. Mu gihe kuri de bari kutubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo, ubwo A ikaba atari igiso cy'ukuri, B ikaba atari igiso cy'ukuri, ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Hano urabona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndizera ko igiso cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko igiso cya nyacyo amaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kuko turabizi hari n'amapikipiki agendera muri kilometero 120, nta mategeko awugabanya, zawurenza ahubwo. Rero niyo mpamvu hano duhisemo ko nta giso cy'ukuri kirimo, kuko bari batubwiye ngo umuvuduko ntarengwa ipikipiki yamariyemo nta mategeko ari kubuza kugabanya umuvuduko, ngo yaba ari kilometero 25, oya. Kilometero 70, oya. Kilometero 40, oya. Uzarebe wenda nk'iriya moto irabakoresha nk'iyo umuntu akoze ikosa bakamwirukaho ukuntu iba iri kugenda, ibishobora kuba iri kugendera no muri 80, 90 cyangwa se mu 100. Niyo mpamvu hari duhisemo ko nta giso cy'ukuri kirimo. Ikibazo cya gatandatu kikabaza ngo icyapa gisobanura iki? Ese wowe turi gukosoranya kino kizame, urabona kino cyapa gifite ishusho ya mpande 3, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru n'ibirango by'umukara. Kikaba gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Hano hari ibisubizo bine baduhaye, hitamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. Ari akazamuko gashinze cyane, mbega ngo umuhanda utaringaniye ibumoso. Mu gihe kuri C bari kutubwira ngo ahantu umuhanda umeze nabi, naho D bakatubwira ngo hegereye utununga. Hano urabona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igiso cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko igiso cya nyacyo amaze kucyandika ku gapapuro. Igiso cy'ukuri nta kindi ni A, akazamuko gashinze cyane. Uba ugiye kugera ahantu hashinze cyane, noneho iyerekanwa ry'akazamuko bino kigereranyo gishobora guhinduka bitewe n'ukuntu ako kazamuko kameze. Ukabona bashyizemo 5%, 15%, 20%, ukamenya ko utwo tuzamuko turaba dutandukanye. Niyo mpamvu hano duhisemo A, niyo mpamvu tuyanditse ku gapapuro. Kino cyapa kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biburira. Ibyapa byose biburira byo ku muhanda birangwa no kuba bifite ishusho ya mpande 3, umuzenguruko utukura, ubuso bwera n'ibirango by'umukara. Bibutsa ko namaze kugukorera video y'amoko 5 y'ibyapa byo ku mihanda: ibyapa biburira, ibyapa bibuza, ibyapa byo gutambuka mbere, ibyapa bitegeka n'ibyapa biranga. Sura ku YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV uyirebe kugira ngo uzamare kuyireba nta kibazo kirekeye ku byapa cyakugora. Noneho hari irindi somo ukeneye ko nkwigisha, uryandika muri comment ugakanda subscribe kugira ngo uzahite uribonera kugiye kandi bitakugoye. Ikibazo cya karindwi kikabaza ngo ari hejuru cyane y'ubuso bumurika amatara ndangambere ndanganyuma, ntiyashobora kuba harenze ibipimo bikurikira hejuru y'ubutaka iyo ikinyabiziga kidapakiye. Ibihe bipimo? Ari mu metero 1 na santimetero 50, mbega mu metero 1 na santimetero 75, se mu metero 1 na santimetero 90, mu gihe kuri bari tubwira ngo metero 2 na santimetero 10. Hano urabona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Igiso cy'ukuri cyandike ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kugira kuri 20. Ndakeka ko igiso cy'ukuri amaze kugihitamo, ndizera ko igiso cya nyacyo amaze kucyandika ku gapapuro. Igiso cy'ukuri nta kindi ni C, metero 1 na santimetero 90. Tari wahisemo C, ndizera ko nikiyamuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Noneho kino kibazo uburyo bagihinduramo, hari bafata zino metero bakazishyira muri santimetero, bakavuga ngo A, santimetero 150, B, santimetero 175, C, santimetero 190, D, santimetero 210. Ntibizakugore, uzahitemo ko ari santimetero 190. Murabizi metero imwe bingana na santimetero 100. Kuvuga ngo metero 1 na santimetero 50 no kuvuga ngo santimetero 150, ibyo byose aba ari kimwe.
ndakeka ko waramuzwamo se, ndizera ko waramaze kwandika agapapuro, utari wahisemo ndizera ko n'ikimuka kije mu kizamura akora urahita ugikora. Ikibazo cya munani kikabaza ngo ni ryari ikinyabiziga gishobora kugenda mu muhanda moteri itaka cyangwa vitensi idakora. Ibyo bintu bibaho se ahubwo? Bibaho byabaho ryari? Aya ngo igihe kigenda hamanuka, mbega ngo igihe gikuruwe n'ikindi kinyabiziga, se ngo igihe gifite feri y'urugendo. Mu gihe kuri bari kuvuga ngo ibisubizo byose nibyo. Ikinyabiziga kiri kugenda mu muhanda, moteri ntiyaka, vitensi ntiri gukora. Ni ryari bishobora kuba? Ndizera ko iso kikuru bamaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo bamaze kucyandika ku gapapuro. Hano iso kikuri nta kindi ni B, igihe gikuruwe n'ikindi kinyabiziga. Gikuruwe n'ikindi kinyabiziga mujya mubibona nk'igihe cy'impanuka, nibwo kiba cyagenda mu muhanda moteri itaka, vitensi idakora. Uretse kuba kiri kugendesha amapine gusa, moteri ntiba yaka, vitensi ntiba iri gukora, icyo gihe kiri gukururwa n'ikindi kinyabiziga. Ndizera ko waramaze gutamo B, ndizera ko waramaze kwandika agapapuro, utari wahisemo ndizera ko n'ikimuka kije mu kizamura akora urahita ugikora. Ikibazo cya cyenda kikabaza ngo uretse mu mijyi, ku yindi mihanda yagenwe na minisitiri ushinzwe gutwara ibintu n'abantu, uburemere ntarengwa bwemewe ku binyabiziga bifatanye bifite imitambiko itatu ni nuwe buremere? Mbibutsa ko toni ni urugero rw'uburemere, aho toni imwe iba ingana n'ibiro 1000, ari ngo toni 20, mbega ngo toni 16, sega ngo toni 12, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo toni 10. Hano urabona iso kuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, iso kuri cyandike ku papuro kugira ngo uze kurabona turi buze kugira kuri 20. Ndakeka ko iso kuri bamaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo bamaze kucyandika ku papuro. Hano iso kuri nta kindi ni se toni 12. Noneho iyo bongeyeho akantu ngo hatarimo makuzungu, uhita wongera uhita uvuga ko ari toni 16. Neza neza icyo kibazo kiba kibajije gutya, bifite imitambiko itatu hatarimo makuzungu, uhita uhitamo ko ko ari toni 16. Mu gihe bakiguhaye gutya gusa duhisemo toni 12, ariko niba henzaho akajambo kavuga ngo hatarimo makuzungu uzahita uhitamo toni 16. Mba ngomba kubikubwira hakiri kare kugira ngo ubiboneho nugerwaho uzakorera imwe uhita utsinda. Murabizi niyo ntego yacu. Ikibazo cya 10 kikabaza ngo buri modoka cyangwa buri muntu kikuruwe n'iyo modoka bishobora kugira itara rituma umuyobozi yerekana ko yabonye ikimenyetso cyo witegura kumunyuraho. Iryo tara rifite amabara akurikira: uri imbere ubonye ko umuyobozi w'ikinyabiziga uguturutse inyuma ashaka kudepasa, hari itara ukoresha kugira ngo umwereke ko wabonye ko ashaka kukunyuraho. Ese iryo tara riba rifite amabara asate? Hano hari imodoka cyangwa se iyo romoroki iba igomba kuba ifite iryo tara. Hano rero hari ibisubizo bine baduhaye, hitamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku papuro. Aranga umuhondo, mbega ngo icyatsi kibisi, sega ngo umweru, mu gihe kuri D ari kuvuga ngo umutuku. Hano urabona icyo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, icyo cy'ukuri cyandike ku papuro kugira ngo uze kurabona turi buze kugira kuri 20. Ndakeka ko iso kuri amaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Iso kuri nta kindi ni B, icyatsi kibisi. Iryo tara riba risa icyatsi kibisi. Ndizera ko waramaze gutamo B, ndizera ko waramaze kwandika ku papuro, utari wahisemo ndizera ko nticyamuka kije mu kizamura akora urahita ugikora. Ikibazo cya 11 kikabaza ngo tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Icyapa gisobanura iki? Icyapa gifite ishusho ya mpande enye, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru. Ese kino cyapa gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Ari ngo guhindura icyerekezo ibumoso ugana aho bahagarara, mbega ngo umuhanda udakomeza. Se ngo ntibyemewe guhindura icyerekezo ibumoso, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo guhindura icyerekezo ibumoso ugana ku cyome. Hano urabona iso kuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso kiri wamaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso kuri nta kindi ni B, umuhanda udakomeza. Urabona ko icyapa cyari kimeze gutya, uno ni umuhanda uzamuka, ariko kano gahanda gashamikiyeho ibumoso kagarukira mu buso. Rero kubera uri kubona ko kagarukira mu buso, gisobanuye ko umuhanda giteyeho munangira udakomeza, kugira ngo utagira ngo ni inzira y'ubusa mubonye, wakomeza imbere wagera imbere ukabura inzira. Kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biranga. Nk'uko mubizi tugira amoko 5 y'ibyapa byo ku mihanda:
ibyapa biranga, ibyapa bibuza, ibyapa bitegeka, ibyapa byo gutambuka mbere n'ibyapa biburira. Subira kuri YouTube channel yanyu urebe ino video uramara kuyireba nta kibazo cyerekeye ku byapa cyakugora. Ubonye utari kuyibona nyandikira kuri 0789 935 16 nkiguye mu gihe kitarenze iminota 2 kuko ngiye nkunda kuba ndi online. Bibutsa ko ukeneye code twandikiye tubwira ko ari ushaka gukoreramo, itariki ushaka n'isaha ushaka, tugufashe kubona code nziza. Tuguha imyitozo iragufasha kwitegura neza kugira ngo nugerwaho uzakorera imwe uhite utsinda. Ukeneye kwiga mudasobwa uri mu mujyi wa Kigali, turahura tukakwigisha. Ukeneye kwihugura amategeko y'umuhanda uri mu mujyi wa Kigali, turi kumwe turahura tukakwigisha. Ariko uri kure cyangwa ufite akazi katakunda uze twigane mu shuri, turi kwigisha mu buryo bwa online, n'ubundi wazagerwaho ugakorera imwe ugahita utsinda. Rero mwebwe ni mutwandike cyangwa muduhamagare ni kuri 0789 35 16 ibyo byose tubafashemo. Ikibazo cya 12 kikabaza ngo iyo bitagishoboka kubona muri metero 200 imodoka zikuruwe n'inyamaswa, ingorofani, inyamaswa zitwaye imizigo cyangwa zigenderwamo kimwe n'amatungo bigomba kurangwa n'iki? Arangwa imbere ni itara ryera, B ngo imbere ni itara ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rishije, C ngo inyuma ni itara rimwe ritukura. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo ibisubizo byose ni ukuri, ubwo A ikaba ari iso cy'ukuri, B ikaba ari iso cy'ukuri, ndetse na C ikaba ari iso cya nyacyo. Bitagishoboka kubona neza muri metero 200 bitewe n'uko ibihe bimeze. Ni igihe cy'imvura, hari ibihu byinshi, cyangwa se ni igihe cy'izuba, hari nk'umucucu mwinshi. Rero hari ukuntu biba bigomba kugaragazwa. Bigaragazwa kuwe buryo rero? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni D. Ibisubizo byose ni ukuri. A ni iso cy'ukuri, imbere ni itara ryera. B ni iso cy'ukuri, imbere ni itara ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rishije, naho inyuma bari itara rimwe ritukura. Wari wahisemo A ni iso cy'ukuri ariko nta manota baguha, wari wahisemo B ni iso cy'ukuri ariko nta manota baguha, wari wahisemo C abari iso cy'ukuri ariko nta manota baguha, ugomba guhitamo D. Ivuga ko ibisubizo byose ari ukuri kuko mu kibazo cyacu baduhaye ibisubizo bitatu. Ikibazo cya 13 kikabaza ngo uretse igihe hari amategeko yihariye akurikizwa muri ako karere, ikinyabiziga cyose gihagaze umwanya muto cyangwa munini, iyo gihagaze umwanya muto ku ruhande wagenewe abanyamaguru, iyo gihagaze umwanya muto. Ikibazo cya 13 kikabaza ngo uretse igihe hari amategeko yihariye akurikizwa muri ako karere, ikinyabiziga cyose gihagaze umwanya muto cyangwa munini, iyo gihagaze mu mwanya wo ku ruhande wagenewe abanyamaguru kugira ngo bashobore kugenda batagombye kunyura mu muhanda, abayobozi bagombye kubasigira akayira gafite byibura ibipimo bikurikira. Ibipimo bingana bite? Hano ibisubizo 4 baduhaye, urahitamo igisubizo kimwe cy'ukuri. Uwaparitse ikinyabiziga mu nzira z'impande zagenewe abanyamaguru bitewe wenda nuko hari nk'inkomyi, rero ugomba kubasigira byibura akayira gafite ibipimo bikurikira. A ngo metero 1, B ngo metero 2, C ngo metero 0.5. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona iso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo 4 baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni A, metero 1. Byibuze ugomba kubasigira akayira gafite ibipimo bingana na metero 1 by'ubugari kugira ngo babashe kunyuramo badaciye mu muhanda, badateje umuvundo mu muhanda. Ndakeka ko waramaze gutamo A, ndizera ko waramaze kwandika ku papuro. Tari wahisemo, ndizera ko n'icyamuka kije mu kizame urahita ugikora. Ikibazo cya 14 kikabaza ngo umuyobozi w'ikinyabiziga ashobora kunyuranaho. Ese umuyobozi w'ikinyabiziga bashobora kunyuranaho ryari? Ari ngo hamanuka, B ngo igihe umuhanda ari mugari, C ngo igihe umuyobozi w'ikinyabiziga kiri imbere ye amweretse ikimenyetso kimwemerera kumunyuraho. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona iso cy'ukuri cya nyacyo ari ikemwa bino bisubizo 4 baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, iso cy'ukuri cyandike ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kugira kuri 20. Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni C. Igihe umuyobozi w'ikinyabiziga kimuri imbere
amweretse ikimenyetso kimwemerera kumunyuraho. Umuyobozi w'ikinyabiziga akakwemerera akakubwira ati wahanyuranaho nta kibazo, hari amatara akoresha iyo ari kubikwemerera, cyangwa se akaguha ikimenyetso cyo kuboko, uhita umunyuraho nta kibazo, aba yabonye ko imbere nta cyago gihari. Ndakeka ko waramutse utamo se igihe umuyobozi w'ikinyabiziga kiri imbere ye amweretse ikimenyetso kimwemerera kumunyuraho, ndizera ko waramutse ukandika agapapuro, dore wahisemo, ndizera ko n'icyamuka kije mu kizamura akora urahita ugikora. Murabizi intego yacu ni ugukora rimwe tugahita dutsinda. Ikibazo cya 15 kikabaza ngo ugeze ahari inzira y'abanyamaguru barindiye kwambuka, ntibatangiye kwambuka, wakora iki? Hano ibisubizo bine baduhaye, hitamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. Ara kuvuza ihoni, mbega ngo kwihangana ugategereza, se ngo gukomeza mu gihe kuri yabaye kugira ngo nta kiso cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Iso cy'ukuri cyandike ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kugira kuri 20. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku gapapuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni B, kwihangana ugategereza ukareka bakabanza bagatambuka, kuko isaha n'isaha yahita agera mu muhanda kubera ko abageze ku nzira ze yagenewe, ugasanga umuteje ibyago cyangwa se nawe aguteje ibyago. Bino byago haba harimo n'ibyo kubura ubuzima, niyo mpamvu muba mugomba kwitonda, ukihangana ugategereza akabanza akambuka, ukabona gukomeza urugendo rwawe. Ikibazo cya 16 kikabaza ngo iki cyapa gisobanura. Icyapa gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bwera n'ibirango by'umukara. Ese gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ara ngo ntihanyurwa n'abanyamaguru, mbega ngo akayira k'abanyamaguru, se ngo aho abanyamaguru bambukira, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo B na C ni ibisubizo by'ukuri. B akayira k'abanyamaguru na C aho abanyamaguru bambukira ni ibisubizo by'ukuri. Ese hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku gapapuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni A, ntihanyurwa n'abanyamaguru. Kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda bibuza, birangwa no kuba bifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru n'ibirango by'umukara. Ikintu cyose kiri mu kirango baba bari kukibuza. Iyo harimo umunyamaguru ni ntihanyurwa n'abanyamaguru, iyo harimo imodoka zigenewe gutwara ibicuruzwa ni ntihanyurwa n'ibinyabiziga bigenewe gutwara ibicuruzwa, iyo harimo wenda nka 50 ubujijwe kurenza kilometero 50 mu saha, iyo harimo nka velomoteri ntihanyurwa na velomoteri, iyo harimo nk'ipikipiki aba ari ntihanyurwa n'amapikipiki. Rero hano harimo umunyamaguru, niyo mpamvu duhisemo ko igiso cy'ukuri nta kindi ari A, ntihanyurwa n'abanyamaguru, kubera ko bino byapa biri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda bibuza. Ugifite ikibazo ku byapa nyandikira nkwe video y'amoko atanu y'ibyapa byo ku mihanda mu gihe kitarenze iminota 2, uyirebe mare kuyireba nta kibazo cyerekeye ku byapa cyazongera kukunanira. Ikibazo cya 17 kikabaza ngo birabujijwe kubangamira imigendere isanzwe y'ibindi binyabiziga kubera ibi bikurikira. Uri umuyobozi w'ikinyabiziga, hari ikintu ukora mu muhanda kigahita kibangamira imigendere isanzwe y'ibindi binyabiziga, kiba kibujijwe. Iki ari kugabanya umuvuduko ku buryo budasanzwe, mbega ngo gukatira feri bidatewe no kwirinda ibyago. Sega ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. A ikaba ari iso cy'ukuri, kugabanya umuvuduko ku buryo budasanzwe ndetse no gukatira feri bidatewe no kwirinda ibyago, aho ni kuri C. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo iki? D bari kutubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona iso cy'ukuri cya nyacyo ari iki mwa bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri bamaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo bamaze kucyandika ku gapapuro. Hari iso cy'ukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Birabujijwe kubangamira imigendere isanzwe y'ibindi binyabiziga kubera kugabanya umuvuduko ku buryo budasanzwe, bita biteza icyo bita mu ndimi z'amahanga ngo ni ambutiyaje. Noneho gukatira feri bidatewe no kwirinda ibyago, hari igihe umuyobozi w'ikinyabiziga aguturuka inyuma ari kwihuta akaba araje, kubera ko uhise ukacira feri utamuhaye ikimenyetso, nta kinyotero ucanye ntaki, agaturuka inyuma akaba yahita kugonga. Niyo mpamvu duhisemo ko igiso cy'ukuri ari C,
A na B ari ibisubizo by'ukuri. Ndizera ko waramaze guhitamo C, ndizera ko waramaze kwandika agapapuro utari wahisemo, ndizera ko usobanukiwe impamvu duhisemo C. Nikiramuka kije mu kizamini urakora mu kanya urahita ugikora. Murabizi intego yacu ni ugukora rimwe tugahita dutsinda. Ikibazo cya 18 kikabaza ngo iyo kuva bwije kugeza bukeye cyangwa bitewe n'uko ibihe bimeze bitagishoboka kubona neza muri metero 200 mu nzira nyabagendwa, rumoroki iziritse kuri velomoteri cyangwa ipikipiki ifite akanyabiziga kometse ku ruhande, uretse velomoteri idafite umuyobozi, kandi uburumbare bwayo cyangwa bw'ibyo yikoreye bukaba butuma itara ry'ikinyabiziga kikura ritagaragara. Iyo romoroki igaragazwa ku buryo bukurikira: bitagishoboka kubona neza muri metero 200, kandi romoroki ikaba iri gukururwa, iri gukingiriza itara ry'ikinyabiziga kiri kuyikurura. Hari ukuntu iyo romoroki iba igomba kugaragazwa. Ibigomba kugaragazwa gute? Arangwa itara ryera riri kuri romoroki inyuma. Mbega ngo itara ry'umuhondo riri kuri romoroki inyuma. Se ngo itara risa n'icunga rishije riri kuri romoroki inyuma. Mu gihe kuri D bari kuvuga ngo ibi bisubizo byose nibyo. Hano urabona isoki kuri cyanya cyerekemwa bino bisubizo bine baduhaye. Hari romoroki iri gukururwa ariko iri gukingiriza itara ry'ikinyabiziga kiri kuyikurura. Iyo romoroki ese bigomba kugaragazwa gute? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko isoki kuri amaze kugihitamo, ndizera ko isoki cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hano isoki kuri nta kindi ni D. Ibisubizo byose nibyo. Ni itara ryera cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rishije riri kuri romoroki inyuma. Ndakeka ko waramaze guhitamo D. Ndizera ko waramaze kwandika ku papuro utari wahisemo, ndizera ko nikiramuka kije mu kizamini urakora urahita ugikora. Ikibazo cya 19 kikabaza ngo ahatari mu nsisiro ibyapa bibura n'ibyapa byo gutambuka mbere bigomba gushyirwa mu ntera ikurikira. Hano habyerekana kwa kundi uca ku cyapa niba kiri kukubwira ngo ikoni iburyo, ukagihitaho ukagenda intera runaka ukabona kugera ku iryo koni. Bino byapa rero ahatari mu nsisiro, ibi byapa bibura n'ibyapa byo gutambuka mbere bigomba gushyirwa mu ntera ikurikira. Hano habyerekana muri iyo ntera ari mu metero 150 kugeza kuri metero 200. Mbega metero 100 kugeza kuri metero 150. Se metero 50 kugeza kuri metero 100. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta kiso cyo kuri kirimo. Ese hano urabona iso cyo kuri cyanya cyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cyo amaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hano iso cyo kuri nta kindi ni A, metero 150 kugeza kuri metero 200. Ese wari wamaze guhitamo A? Ese wari wamaze kuyandika ku papuro utari wahisemo? Ndizera ko nikiramuka kije mu kizame uri buze gukora mu kanya urahita ugikora. Bari metero 150 kugera kuri metero 200 y'ahantu habyerekana. Ikibazo cya 20 ni nacyo cya nyuma cyabajwe uyu munsi, kirabaza ngo inkombe z'inzira nyabagendwa cyangwa z'umuhanda ishobora kugaragazwa n'ibikoresho ngararumuri. Ibyo bikoresho bigomba gushyirwaho ku buryo abagenzi babibona ku buryo bukurikira. Abagenzi bari kuvuga hano ntabwo bari kuvuga abanyamaguru, bari kuvuga abantu bari gukoresha inzira nyabagendwa muri rusange, harimo n'abayobozi b'ibinyabiziga. Babibona ku buhe buryo? Aya ngo babona iburyo bwabo iby'ibara ritukura cyangwa bisa n'icunga rishije. Mbega ngo ibumoso babona iby'ibara ryera. Sega ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, bwo A ikaba ari iso cy'ukuri ndetse na B ikaba ari iso cy'ukuri. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta iso cy'ukuri kirimo. Hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Iso cy'ukuri cyandike ku papuro kugira ngo uze kuri amanota uri buze kugira kuri 20. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Iso cy'ukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Babona iburyo bwabo iby'ibara ritukura cyangwa se icunga rishije, mu gihe ibumoso bagomba kubona iby'ibara ryera cyangwa se ry'umweru. Ndizera ko kino kizame dukosora ari ikintu kigufashije. Kanda subscribe hasi kugira ngo ikintu cyose nkiza ujye uhita ukibonera ku gihe, kuko bari icyatuma ujya mu kizame ugakora rimwe ugahita utsinda. Murabizi ino ntego yacu nka Rwanda Driving College TV. Ukeneye kode, ukeneye kwiga, twandike cyangwa uduhamagare ni kuri 0789 355 16 utubwire uburyo ushaka kwigamo, ubwaba mu buryo bwa online cyangwa se turi kumwe. Utubwire akarere ushaka kubonamo kode
isaha n'itariki ushaka tubigufashemo, tuguhe n'imyitozo iragufasha kwitegura neza. Wagize ikibazo mwa kino kizame uranyandikira cyangwa ukampamagara, ni kuri 0789 35 16 26 nkagusobanurira. Serivisi yo kugusobanurira ikibazo cyose waba wagize mwa kino kizame iba ari ubuntu. Rero mutware cyangwa muduhamagare, ibyo byose tubafashemo. Ibibazo bikunda kuza, ni ingenzi ko wakanda subscribe kugira ngo ikintu cyose nshyizeho ujye uhita ukibonera ku gihe. Hari n'amasomo ndi kubategurira ku bipimo, ku matara ndetse no ku byapa by'ingoboka kugira ngo uzahite uyabonera ku gihe. Kanda subscribe hasi. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha, mugire ibihe byiza.